indangare ni umuntu udashobora kuba yabaye intwari reka mvuge gutyo ni umuntu wumva adafite ikintu abwiwe no gusigasira amahoro no gusigasira ibi bihe byiza byatwagezweho n'intwari akumva yuko nyina akwiye kubaho gutyo gusa akaba ari umuntu uryoshya mbese indangare ni umuntu wese udafite umutwaro wo kuba yagira icyo akorera igihugu cye urumva hari nk'igihe tuba tuvuga nka gutyo tukavuga ngo nitwe ngo tuzasigarana ngo igihugu ariko ntabwo tuba tuvuze gupfa ntabwo tuba tuvuze gupfa kuko nshobora kupapasha wanjye ushobora kuba afite nk'imyaka 63 n'ingahe njye mfite 20 n'ingahe nkamutanga gupfa umuntu rero ntakajya yumva nituvuga ngo iki gihugu ngo nitwe tuzayisigarana ntakajya yumva ko ndi kuvuga gupfa kuko ushobora no gupfa mbere y'umubyeyi wawe numva rero ibyo bihe byiza byaremwe n'intwari byari bikwiye ubundi kurema ubu byari bikwiye kurema umuntu uhamye umuntu umeze neza kabisa ukomeye ntibireme indangare ariko njye burani numva ari ikibazo nzakikubaza ku rudineta nzakikubaza pe kuki ibi bihe byiza cyangwa se nihame ko ibyo bintu biremye byaremye intwari ibyo bihe byiza byaremwe n'intwari nihame ko ibyo bihe byiza bigomba kurema indangare cyangwa byahinduka amazina nitwa Diane isengazo Jean Dutu reka kukubwira ngo ni Beton Sam ni Home TV ndagusuje cyane nkwifurije amahoro y'Imana wowe wakoze subscribe kuri channel ya Home TV Rwanda nyine nitwa Beton Sam uyu munsi nagarutse mu kiganiro abantu muze kunyihanganira buriya challenge muri kugenda mubona muri video zanjye zose ziri guterwa nuko ndimo ndagenda ni nge wifirima ni nge uri kwirikodinga ibintu byose ndi uri kubyikorana challenge zose rero mushobora kubonaho kamanze mvugeho nizere ko umutwe wanjye udakase ngaragara neza ubu ngubu ndizera ko amajwi ameze neza ubundi kugenda mbikosoraho ejo nararikodinze giye kureba inyuma sanga nabwo ngeze ndi kodinga amajwi na video y'ubushize narakoze wenda bakantu kagakosa gatoya kuwo twarimo turakorana video nti nza muri autofocus nza hanze yayo ntibyagenda neza ariko ntekereza yuko ndi kubikosoraho nkuko muri kubibona uyu munsi rero kuri video nari nakoze bwa mbere nakoze igice cya mbere mvuga kuri ya challenge coordinator yaduhaye ntangiye ngo yaduhaye coordinator yaduhaye challenge ivuga ngo ibihe bibi bireme intwari kareme ibihe bibi kansubiremo ibihe bibi bireme intwari ikareme ibihe byiza bikarema indangare egere nasobanuye uburyo ibihe bibi bireme intwari nsobanura n'intwari yariyo ariko nifuje gukora part 2 ndimo ndasobanura noneho uburyo ibihe byiza birema indangare ari na wantu ndibuze no gusoreza hanyuma ibintu bikaza kugenda neza muri komenti narababwiye mu munyandikire nategereje ko munsubiza nyine musobanura namwe ukuntu mu byo bintu mubyumva narategereje ndaheba ariko ntacyo nyine nzajya nihangana abantu bakomeza kunkurikira umuntu witwa Sandrine wae peace cyane peace urankurikira kabisa umuntu witwa Erasto nawe unkurikira witonze gake nawe ngo wae peace mushimiye ko utanyereka nubwo wenda utabivuga ngo byasasa ariko ndabibona mbona ka comment kawe ibyo byose ndabigushimira hanyuma nabandi ndashimiye ni murakare Eve nawe ndagushimiye cyane hanyuma rero challenge muzajya mumubona kuri video yanjye mujye mwihangana nanjye ntagabaringiye ahubwo byose biterwa nuko ibintu byose ari njye uburi kubikontrola urumva ntago nabaricara imbere ya kamera ngo video ngibirimo fru ukuntu ngo nzahunga ngo uhite njye inyuma ngo mbirebe ntago byose nabibona nta byose nyine babisaba kubikontrola ariko nzajya ngerageza uko nshoboye kugira ngo ibintu bigende neza agakosa muzajya mubonamo muzajya munyihanganira nari navuze ko mu gice cya mbere nari nasobanuye ko nari nasobanuye uburyo abatubanjirije cyangwa se kirevuga ngo bakuru bacu barora umudu bacu bemeye guhara amagara yabo bemeye
gupfa nabi cyangwa se bemeye kwisiga ntibita ku nyungu zabo bwite ahubwo baravuga ati uko byagenda kose ngomba kubaho nabi ngomba gutanga ubuzima bwanjye ariko igihugu nkakibona kimeze neza kugeza naho kimeze neza ubu ngubu rero ibyo bihe baciyemo bitoroshye byarabakomeje izo ngorane banyuzemo izo ntambara zose baciyemo uko kubura ibyabo no kwisiga bakiyanga byatumye hari ibindi bihe byiza baturemera navuga ngo ibihe byiza rero twaremewe ni n'uyu mutekano dufite n'aya mahoro igihugu mbese n'ubu buzima ubona tubayemo mpere ku bantu bavuka nyuma hejuru ya bibiri ya imini ya 1999 ntekereza yuko ni umutekano ibintu byose ni sawa cyane ubona ko ibintu byose igihugu kiba cyarageze gutya ibintu nakamvuga ibese ibintu byose bikajya ku murongo rero ibyo ni ibihe byiza byaremwe n'intwari nibe byiza byaremwe n'intwari ariko izo ntwari nazo ubwo kuremwa kwaza aho zaturutse mu bihe bibi izo ntwari zaturutse mu bihe bibi ariko yari kintu nabuze nibaza navuga nti ubundi kuki bihe bibi bireme intwari kandi intwari ko uvuga ko ari umuntu urenze ubukomeye hanyuma ibyo bihe bibi byaremye intwari cyangwa se iyo ntwari yarangiza ikarema ibihe byiza kuki ibyo bihe byiza ko byaremwe n'umuntu ukomeye kuki bitavamo nabyo ibyo bihe byiza byaremwe n'umuntu ukomeye kuki bitarimo undi muntu ukomeye ahubwo bikarema indangare icyo kintu nibazaga ariko icyo dufite hano nuko intwari zaremye ibihe byiza ariko ibihe byiza bikarema intwari rero numva ahanga isomo dukwiye gukuramo hano ibyo bihe bibi ntibikwiye kuturema ntibikwiye kuturema ibigwari cyangwa se indangare hanyuma rero indangare zivugwa hano nge numvamo ni umuntu wari we wese uburyo nahita nyisobanura mu magambo yihuse indangare ni umuntu wari we wese wiyumve niba urimo hano udashobora gutekereza cyangwa se udafite umutima cyangwa utagira uruhare udafite uruhare rwo kuba yatera ikirenge mu cyatubanje nge numva nasobanuye ababanje mbere uko babayeho ibyo ubuzima baciyemo bikagera naho nyine bareme ibihe byiza rero indangare ni umuntu udashobora kuba yaba iyo ntwari reka mvuge gutyo ni umuntu wumva udafite ikintu abwiwe no gusigasira amahoro no gusigasira ibi bihe byiza byatwagejejweho n'intwari akumva yuko nyine akwiye kubaho gutyo gusa akaba ari umuntu uryoshya mbese indangare ni umuntu wese udafite umutwaro wo kuba yagira icyo akorera igihugu cye ni gutyo nabivuga mbese twebwe twaravutse dusanga hari abantu baremye igihugu bakigira uko kimeze ubu bashyiramo umutekano mbese baduha umutekano mbese igihugu nkoresha iryo jambo kiryoha nk'uko kiryoshya ubu ngubu twavuze dusanga ibyo bintu ntabwo tuzi uko byaje uretse kubyumva mu mateka gusa tubyumva babivuga ntabwo tuzi uko ibyo bintu byaje rero niba ibyo bintu byaraje ukaba udashobora kugira umutima wo kuba wabisigasira ukumva ibyo bintu bihari abandi bantu bireba uri indangare niba ibyo bintu wumva kuko uwo mutwaro ubundi biba bibabaje kubona papa wawe yubaka inzu cyangwa se agira ibintu avunikira warenze ukavuga ati si ibya papa ati niwe umuntu ukwiye kubicunga icyo gihe uri indangare rero nk'umuntu wavutse cyangwa se uretse nta nubwo bireba urugiruko gusa hari n'abantu bakuru baba bumva ati njyewe ngiye kubona umuntu ahohotera undi ngiye se ngiye ibyo ndabishinzwe kubona umuntu hari indirimbo ivuga ngo harimo ijambo rivuga ngo ntawabisenya ndeba we yakirazira iyo ndirimbo ubundi bigaragaza umuntu utari indangare umuntu ushobora kubona igihugu gisenyuka areba uri indangare umuntu ushobora kubona hari ibintu bitagenda neza kandi afite icyo yabikora uri indangare ntabwo gukorera igihugu cyangwa se kubaka igihugu ntabwo bisabira kuba waragiye ku ikosi ntabwo bisabira kuba ufite amashuri ntabwo bisaba kuba uri muremure ntabwo bisaba kuba uri mugufi
ntago bisaba kuba uri mwiza ntago bisaba kuba ntago bisaba ntago bisaba ntago bisaba icyo bisaba cyonyine ni umutima n'ubushake bwo kuba wagira icyo ukorera igihugu cyangwa se icyo bisaba ni ukugira uruhare mu byagezwe reka n'ukurinda ibyagezwe reka nkoresha iryo jambo rero umuntu wumva adafite inshingano yo kuba yarinda ibyagezwe uri indangare numva rero ibyo bihe byiza byaremwe n'intwari byari bikwiye ubundi kurema ubu byari bikwiye kurema umuntu uhamye umuntu umeze neza kabisa ukomeye ntibireme indangare ariko ngiye burana numva ari ikibazo nzakikubaza coordinator nzakikubaza pe kuki ibi bihe byiza cyangwa se nihame ko ibyo bintu biremye byaremye intwari ibyo bihe byiza byaremwe n'intwari nihame ko ibyo bihe byiza bigomba kurema indangare cyangwa byahinduka numva ari ikibazo nkwiye kukubaza kuko numva byaba bibabaje nyine kuko ari ibintu bihoraho kuko ari ibintu bihoraho ko ibihe byiza bigomba kurema intwari rero numva icyo kintu nkimara kucyumva nese mfata intego yo kuvuga ko uko byagenda kose nyine nameze nk'umuntu ugomba kubyica nge ntago ibihe bigomba kundemamo indangare ntago bigomba kungira indangare ibihe byiza ntago bigomba kungira indangare ahubwo nk'uko ibihe bibi byaremye intwari ahubwo ibihe byiza intwari ikarema ibihe byiza numva ko ibihe byiza noneho bikwiye kurema ikindi kintu nuko hari ikindi kintu kirenze intwari isubura nuko noneho gikwiye kurema indi ntwari nanone ni ibintu bibabaje kumva ko umuntu waciye mu bibazo wagize ute akavunika ejo ujya kumva ngo ikintu cyavuyemo ngo havuyemo indangare we ibyo bintu rero ntabwo numva bidakwiye numva bitadukwiriye nk'urubyiruko dukwiriye gukora uko dushoboye kose ibi bihe byiza tuvuga ntibireme indangare cyangwa se ibihe byiza cyangwa se ayo mahoro ibi bintu bakuru bacu bari kugenda bavamo nkunda gukoresha ijambo mvuga ni bari kubyina bavamo rubyiruko muhaguruke dukorere urwatubyaye ntabwo abari ntabwo kurinda igihugu bireba RDF ubusugire bw'igihugu ntabwo umutekano w'imbere ureba polisi niyo mpamvu ikigaragaza ko utareba polisi ni uko hariho ijambo rivuga ngo mutangira amakuru ku gihe gutangira amakuru ku gihe ni gute rero gutangira amakuru ku gihe hari igihe nk'umuntu ashobora hari nk'igihe ushobora kubona nk'umuntu ucuruza ibiyobyabwenge ukabona anamuzi icyo gihe nudatanga amakuru ukibimenya ubundi gutanga amakuru ku gihe ni ukibimenya nyine ugomba guhita uyatanga vuba vuba rero mu gihe uzi ikintu gishobora kugira ingaruka ku banyarwanda ibyo ari byose niba umuntu ari gucuruza urumogi cyangwa se ari gucuruza ibiyobyabwenge muri rusange ukaba umuzi uwo muntu ukaba udatanga amakuru akazabicuruza bikagenda bikangiza imbaga bikoreka abantu bose urubyiruko rugashira ukazajya kubivuga hari abantu bimaze kunywa nk'abantu senkani cyangwa se abantu 500 icyo gihe ntabwo uzabatangira amakuru ku gihe kuko icyo gihe hari abantu bizaba byamaze kwica rero ni byiza kuyatangira ku gihe akagira ubuyobozi cyangwa se inzego zibifite mu nshingano zikagira uko zibikumira bitaragira abantu bihitana rero urubyiruko dukwiye kuba ku isonga kugira ngo dutangire amakuru ku gihe hanyuma icyo gihe nutanga amakuru ku gihe ukayashyikiriza inzego zibishinzwe ntekereza ko uzaba ubaye mu mwanya wawe bakwiye kubamo icyo gihe ntuzaba ufashe imbunda icyo gihe ntuzaba wicaye muri biro y'akarere ntuzaba wicaye muri biro y'umurenge ahubwo ukungana mu ngano yawe n'aho uri uzaba wubatse igihugu cyangwa se uzaba ugize itafari uzaba ugize umusanzu ukomeye utanga ku gihugu rero numva nk'urubyiruko icyo gihe twagakwiye kugira kandi ubu ngubu ibintu ndi kuvuga ejo bundi tuzumva mu rubyiruko muri bamwe mbabwira uzasanga hari nk'abantu baba bazi ayo makuru ari ugasanga baracecetse nta kintu babivuzeho ugasanga baracecetse ntabyo bazi ntabyo barabizi ariko ntibabitanga uko bikwiriye ugasanga baravuga ati uyu muntu ni inshuti yanjye nge sinamutamo niko tujya tuvuga ngo sinamutamo ngo ni inshuti yanjye sinamutamo sinagira gutya kandi ugasanga ibyo bintu uri gukora yego ushobora kutamurega reka wenda tugarukire hano ushobora kutamurega ariko ukaba wanamugira n'inama mushobora kuba munabisangira
ariko amubwira ati bro ibi bintu dukora ejo nejo bundi badufata asadukanira urudukwiye icyo gihe ushobora kumugira inama gutyo ari umuntu wumva akaba yakumva ariko ntekeza yuko nge sinzima nyine impamvu mba nkunda kubwira urubyiruko nuko ari twebwe tuzasigarana iki gihugu nuko ari twebwe tuzasigara hano ntabwo umusaza uri gukura urumva hari nk'igihe tuba tuvuga nka gutyo tukavuga ngo nitwe ngo tuzasigarana ngo igihugu ariko ntabwo tuba tuvuze gupfa kuko nshobora kupapasha wangisha ko afite nk'imyaka 63 ningahe nge mfite 20 ningahe nkamutanga gupfa umuntu rero ntakajye yumva nituvuga ngo iki gihugu ngo nitwe tuzayisigarana ntakajye yumva ko ndi kuvuga gupfa kuko ushobora no gupfa mbere y'umubyeyi wawe ahubwo icyo tuba dushaka kuvugamo hano tuba dushaka kuvuga yuko imbaraga z'ababyeyi ziri kugenda zishira urabizi ko mu buyobozi cyangwa se mu nzego runaka hari igihe kigera umuntu bakamuha pasiyo akaba yahagarara hari imyaka igera umuntu akaba yahagarika akazi akava mu nshingano zimwe akavaho hakaba hajya abandi kandi murabizi ko mu Rwanda ubuyobozi bwacu bushira imbere urubyiruko cyane mu nzego zitandukanye umuntu uko agenda akora mu rubyiruko ariko mujya mubona ukuntu muri RIB hakorama nagiye kuvuga ngo abana kandi bajya nkunda baruta nyine harimo wari gukora mu rubyiruko icyo ni ikigaragaza yuko rero hari iyo tuvuga ngo ababyeyi bacu babyina bavamo cyangwa se iki gihugu nitwe tuzayisigarana ntabwo tuba tuvuga gupfa ahubwo tuba tuvuga yuko noneho nitwe bikigeze mu nshinga reka wenda mbaye nk'urugero nk'umwana uzi ko ari iwabo ari imfura mvuge muri nk'abana batanu uri imfura ubwo tuvuga ngo inyuma hari abana bane ubwo icyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo ntabwo papa wawe azipevera abo bana bane niba ari ukubishyura ishuri niba ari ibiki bivuga yuko hari ibintu muzahita mupasura ukavuga ati papa rero ugomba kuba wahaha wenda ni urugero hanyuma njye barumuna banjye nk'abishyurira ishuri cyangwa se barumuna banjye nkabagurira imyenda ibintu nk'ibyo ngibyo icyo gihe iki kintu ubugiye gukora rero ni kiba kigaragaza yuko sasa rero za nshingano zo mu rugo iwanyu zatangiye kugera mu maboko icyo gihe ntiwanaburaminga n'umubyeyi ati kuki ibintu byose utabikora oya ni ibintu biri otomatikali bihita byikora ugomba kumva ko ufite inshingano kuri barumuna bawe kuki se kuki ubarerasa kandi utaranababyaye ni uko rero aho umubyeyi haba hararangiye ikiba gisigaye ni wowe wo kuba wagira gute wamufasha ukaba noneho wakomereza aho yari ageze rero no ku gihugu ni uko bimeze ababyeyi cyangwa se abayobozi bacu ntago izi excellence azakomeza ari umuyobozi ntabwo azakomeza ari umuyobozi w'igihugu ngo imyaka ngo agere muri 2050 ndetse imyaka 5 yatorewe imanda y'imyaka 5 irangire hagomba kugira undi musimbura urumva rero nuvuga ngo wenda tuve no kuri urwo rwego rurenze tujye no kuri gitifu nta gitifu nagwa urugero rw'abantu benshi ariko ibyo ari byose dukwiye kumva ko twebwe urubyiruko igihugu nitwe tugifite mu maboko kuko urumva nitwe dugira suroga ivuga dute imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba ntago rero bakoresha bavuga ngo abasheshe akanguhe imbaraga z'igihugu ngo zubaka kandi vuba wapi bahubwo bakoresha urubyiruko bakoresha imvugo urubyiruko imbaraga zubaka kandi vuba impamvu rero bakoresha urubyiruko nuko nyine ari imbaraga z'igihugu nuko nyine turacyafite imbaraga impamvu badashyiramo abasheshe akanguhe nuko imbaraga zabo iyo suroga hari wenda bari kuyivuga mu myaka yabo iri inyuma wenda barayikoreshaga ntabwo tubizi ariko noneho impamvu iri gukoreshwa ubu ngubu ni uko noneho nitwebwe duhari natwe hari igihe kizagera iyo suroga yo kuvuga ngo urubyiruko ngo imbaraga zubaka kandi vuba ikaba ikoreshwa n'abana bacu rero mu gihe ntabwo wavuga ngo umwana utaravuka ngo igihugu ngo nicyo kiri muri mu maboko mbese ngo afite igihugu cye mu maboko mbese ngo biri mu nshingano ze umwana utaraza biri muri wowe uhari rero ntabwo kurinda igihugu cyangwa se kubaka igihugu cyangwa kugira uruhare mu bikorwa by'igihugu cyangwa se guteza umunyarwanda imbere ntabwo reka nkoresheje ijambo ntabwo bikiri mu maboko y'ababyeyi bacu kuko ababyeyi bacu hari icyo bakoze ari nacyo duhagazemo ubu ngubu ababyeyi bacu baremye ibihe byiza
ku babyeyi bacu igihe cyabo bari bari mu bihe bibi bibagira intwari bari mu bihe byiza ubu rero turi mu bihe byiza ibihe byiza dukwiye guharanira yuko bitatugira indangare byaba bibabaje shawo byaba bibabaje nyine ibihe byiza byaremwe n'ababyeyi bacu bivuye mu maraso bivuye mu kumeneka kw'amaraso yabo mu gubura ubuzima kwa bamwe ibyo ari kugira ngo bareme ibihe byiza ibyo bihe byiza byarangiza bikaremamo umuntu w'ikigoryi bikaremamo umuntu w'injiji byaba bibabaje rero ntabwo bikwiriye ko tuba ibigoryi icyo kidukwiye kugihindura cyuko ibihe byiza birema indangare kereka niba ari ihame kaba katubayeho ariko ndizera ko atari ihame ibihe byiza ntabwo birema indangare ahubwo nyine kuba indangare tuzabigira bizahera mu mutwe wacu nyine bibe n'amahitamo bibe n'amahitamo tuvuge tuti ngiyewe nemeye kuba indangare ariko ntabwo bikwiye ntabwo bikwiye rero ntekereza yuko ngiye ibyo ndabisoje nabahaye part 1 nsobanura icyo iyo challenge bahaye part 2 nsobanura iyo challenge ntekereza yuko birasobanutse bimeze neza ibindi tuzajya tugenda tuganira uko bwije n'uko bukeye ku munsi uje n'uko utambutse nzagenda mbagezaho video njye ubu ngubu nta guhagarara ndi hano all the time ndi hano kabisa uko ibintu byose byagenze mpamagara mu minsi iri imbere ndi kugira ngo rero ibintu icyo nshaka ndagira ngo rero tujye dukore sub vuba nitumara kubona ibintu bimaze kugenda neza njyewe ndabasezeranya yuko umuyobozi mushaka wari wese ngenemere kuganira nawe nta mupaka mfite umuyobozi w'urubyiruko gitifu uhagarariye polisi ku rwego rw'akarere cyangwa se uwo wese ngewe kuri ngewe nemerewe kumugeraho tukaganira ariko icyo gihe ngiye sinzabikora mu gihe tugifite imyumvire nyine yo kumva ko ikiganiro nakoze udashobora kukireba udashobora kugisharinga bizagorana ahubwo kugira ngo ibyo bintu bigerweho biri mu maboko yanyu kugira ngo mukore subscribe mukore share nyine channel izamuka ikomere kuba yanazaho ntago naza n'umuyobozi w'akarere polisi ku rwego rw'igihugu ukuriye polisi ku rwego rw'akarere wenda n'urugero ngo ngiye ngo muzane hano kuri channel irikurirwa n'abantu bangahe ntago ibyo nabikora ahubwo birasaba ko kugira ngo aze hano biri mu maboko yanyu kugira ngo nyine twicare tuganire nyine kuri channel abo nihamye imeze neza ntago namuzana nuko ravuga ngo ndunda cyari kuzamuka ariko ntago namuzana nona iki gihe nzabyikorana nzakora ibiganiro bimwe bitandukanye ibindi tujye mu muganda bagezeho utuntu tumwe na tumwe hanyuma niba ari n'ibindi bikorwa bihari tubikore ariko tutabanje kuvuga ngo tuzanye umuyobozi tumuzane kuri ibintu bikiri hasi n'imyumvire yanyu bwanyu ikiri hasi kumva no gushyira mu bikorwa bikigoye ndabashimiye rero mukomeze mukore subscribe ntabwo mbababwiye nabi ahubwo nyine n'ikibazo cy'ukuntu imyumvire yanyu biri hasi kandi ibintu mbababwira ari ibintu byumvikana kora subscribe ugende twa home nitwa Beton Sam iyi ni home TV Rwanda reka ngushimire cyane peace amazina nitwa Diane ngo ni Beton Sam iyi ni home TV.